Yamungi kuri rwa nyorife ingabire ku ikoranabuhanga.com. Uyu munsi nkaba ngiye kubereka uburyo ushobora gusevinga stick note yawe ku buryo mu gihe usibye cyangwa ugize ikibazo wa format machine ya stick note yawe uzongera kuyibona. Stick note rero ku bantu batari kumva icyo ari cyo ni muri Windows 7 uje hano kuri Start ukanika. No stick note tiza kuyifungura ni bwa buntu bugufasha kugenda ushyiraho nka reminder kuri desktop. Kuko akenshi umuntu akoresha imashini akunda gukorera kuri mashini niho hantu akunda kwibukiriza, ukavuga ngo saa ngahe ndahamagara mama, saa munani ndaza guhura na Joshua, cyangwa se ugakora indi ukandika ngo go to movie keep ubwo kubera ko ubukorera hano kuri mashini izi stick note zawe zigufasha kugenda wibuka nanubwo ari ibi gusa zifasha ushobora gusoma ikintu ukagikunda ukavuga ngo no link ya website reka nitenyishyiraho ku buryo ubutaha itazongera kuncika nkayibagirwa urumva ko ihora hano igihe uzaba ushakira kuyigiraho ni ugukanda control ukayikirikaho urumva ko ni ibintu biba byoroshye cyane so hari igihe rero nk'ubungubu uyisiba iyo ukanze alishobora bakagukavuga ngo ndashaka kwisiba ntabwo ushobora kongera kuza kuyibona kuyigarura ukundi oya cyeka iyo wakoze backup rero stick note rekora gute icyo nicyo video yacu ishingira so urabona ubusanzwe iyo stick note ifunze uraza ukongera ugakanda hano stick note ukayifungura bya bintu biragaruka n'ubundi ariko nyine iyo uyisibye nk'uku nguku ntabwo akongera kubona stick note yawe so ahantu rero wayikura ni ukuza muri kompiyuta yawe ukajya kuri local disk c ukajya kuri users hano handitse mu ba users bawe ugakanda wa muyuza wawe ukoresha so ukaza ukareba ino folder app data ariko hari igihe utayisanga iyo utayisanze biba bimeze gute hano haba hadinze urabona ko ntawe wabona icyo gihe nawe uza hano handitse organize folder and search option ukajya hano handitse view ukanda hano handitse show hidden files and folder noneho ugahita ubona ya app data ugahita uyizaho ugahita uza muri roaming ugahita uza hano handitse Microsoft ugahita uza hano handitse stick note ubwo haba harimo file na file ifite extension ya .cmt niyo ibika ziriya stick note ukaza ino file ukayikopiya ukayishyira ku yindi mashini muri ino folder cyangwa se ukayibika kuri desktop mu gihe umaze kugira ibintu byinshi muri stick note utazabibura ukumva urababaye cyane so reka noneho ikintu tugiye gukora tugiye kuzisiba zino stick note zacu zose urabona ko turazisibye noneho tugiye gufunga twongere dufungure stick note yacu urabona ukuntu biza kugenda nta kintu na kimwe kigihari nta nubwo wakongera kukibona utarakoze backup kubera ko twari tumaze gukora backup kano kantu ni ukuza ukagakopiya kugira ngo wongere uzibone ugasubira hamwe tuvuye muri my PC app data roaming Microsoft ukandika ugaklika kuri stick note ugapestingamo iyi ngiyi nshyashya copy and replace so bari kukubwira ko iri gukoreshwa urabona hano kwandika closing kugira ngo isimbure iri irimo bamara kuyisimbura ubwo ni ukuvuga ya yindi a backup yawe ya stick note wari wasibye yagaruka urabona ko uje ugafungura stick note zawe zose zahaje bakuriye backup so murakoze cyane iyo Olivier Ingabire ikoranabuhanga.com naho muri video yacu izakurikira